Icyo giceri ni Icyawe se? Ni icyanjye. Zana. Nari nayapanze. Mva nkubwire bro, ikigabane cyangwa ukimenye itware n'ubundi. Ntabwo nakiguha, dore mu rugo nta sabune mfite, nta munyu, nta kintu. Byose uko urumva nakiguha, nari nayabara 1000, ubundi njye nari nzi ko ndi buyabone. Ibyo se urabizana? None se urya itabi se? Zana nkwereke noneho. None se nimba utarya Reka itabi, nkwereke ubwo se noneho. mwana Gusa itabi? reka nkwereke nyine. Bitari ibintu bya fake cyangwa bya blague. Gira vuba ariko. N'ubundi maze igihe mfite inzara y'irindazi, numvaga nkumbuye irindazi. Reka tugure irindazi turigabane byonyeho, urebe ko Oya, bisobanuka neza. Wenda icyo gitekerezo cyo nacyumva kubera hajemo inda, ariko ibindi byose ntabwo nabibwira. Sawa none. Noneho se ikibazo ni ikihe se? Nta kibazo, Turarigura. Turarigabana. Ni wowe usatura. Nta atora ariko. Nta kuvuga ngo uratwara kinini cyangwa gitoya, turagabana turinganize. Urasatura, uragabanya. Igipande kimwe, nanjye ikindi. Oya, tugende. Sawa, ntari sawa. Okay, reka nkwereke. Aha tunicara. Ubundi iyo ngiye kurya ndabanza nkicara, nkumva neza nimba mu nda, nkafungura n'igipesi kugira ngo rijye mu nda. Okay, ngiye kurigabanya, uratora sibyo? Ariko nibutse ko ndwaye susumira, natoreye umwana wa sister. Nimba wizeye, rigabanye. Atora umwana wa sister? Njyewe uragaye ukabona nta sister ngira se? Igabanye, ndatora. Aragenda n'uwawe. Nubyara. Ndabizi, uwawe yasaziye mu rugo, ntabwo arabyara mwana. Ndaryiriye. Akira, zana nkwereke noneho, zana. Igabanye kandi ntumene umwanya gato, numanye ndabanza ntore, banza ntore. Saza, ndabona bincanze kabisa. Bizane, tuzarigabana ejo, ndaribika, tuzarigabana. Oya, gusa urumva ibyo bibaho man? Njyewe namvuye kugura indazi ukaba ushaka kuritahana, sibyo? Nabyo birimo man. Hafi igihe twanarwana. Oya, zana turigabane noneho, zana nkwereke. Oya, zana nkwereke, zana nkwereke man. Ushaka kubigira birebire, zana nkwereke, zana nyine. Hasi ko ndi ushaka kubika man, undi abaye uti kandi man njyewe Ntukabone ubyimbye. Ntuzabigira ibintu by'imikino, njyewe ntabwo. Ntukabone ubyimbye ngo ugira ngo Ngo twatoye igiceri cyabaye ko ndakuvuga ngo tugabane. Ikibazo mufite ni ikihe? Umuginga byagenze bite? Ese ni wowe wari kuri bya wenyine? Ibiki? Niki niki? Iri kimwe. Upfuye iki se ubu? Ibiki se? Bivuge neza nyine. Utuye nanjye narituye, ndamubwira noneho kuri rindazi, noneho turigabane, ndavuga gabanye, noneho ntore none si ubwo bwo. Niho bapfa rwose, njyewe ndabagabanya kandi ndabagabanya neza cyane. Mwebwe se umuntu yabizera gute? Umuntu yabizera gute? Oya, Zana, zana noneho, zana. Ibiki se ko ndivuga ngo yegora, uragira ngo ubone kuri ta? Ko numva ufite amahane, watuje muvane. Ufite amahane? amahane. Urabona ndarikiye ako karindazi kanyu ko Rero tubagabanye, mureke amahane. Ntabwo mwumva, tubihorere mwicare, nibyo byiza. Irindazi. Kari hande se ninde utugabanya? Zana. Wowe sinakwizera. Jyewe unyizera, ndi inyangamugayo, baranzi. Jyewe ntabwo ndarikiye aka karindazi. Kurimo. Nimugire gutya, murebe imbere, murebe imbere, murebe imbere, twebwe tubagabanye irindazi neza. Batwizeye. Ninde urya iri ngiri? Nawe? Okay, nta kibazo, mukomeze murebe imbere. Oh no! Nubwo reka amahirwe aba ariwe ubagabanya. Reka bajye bagabanya bo. Akira, akira, akira nawe. Okay, sawa. Nimumwizeye se, mwereza ndigabanyirize. Oh my God. Ugafunga kare kawe, wakemera wigurira irindazi rinini. Oh my God. Ntabwo Mama. Bavenu bakayata. Nuko wanze ko tugabana. No. Ya nawe ni ibisamba nta no kubuza. Ntuzaba kuzana umwana w'umugabo.